ikintu nabonye kidasanzwe ngiye iryo nakinnye ntago twari benshi nibwo byari bigitangira ariko ubu hajemo amakipe menshi hajemo abakinnyi benshi nyine urumva n'ibintu byarahindutse imihanda yabaga ari umunsi umwe ariko ubu ngubu ni iminsi itanu ntago kuba ntwari gare bivuze ko ndi umuhungu cyangwa ndi umugabo ndi umukobwa kandi naratinyutse nyine numva ko nshoboye ikintu cya mbere rero namusaba ni ugutinyuka akabanza akabyiyumvamo akumva ko yabishobora kuba nkino uno mukino ndi umukobwa kandi ndashoboye ntago nyine imbogamizi nyinshi umuntu ahura nazo ariko hamwe na support z'abandi bantu turabishobora iri rushanwa rya Rwanda Epic rimeze neza nta kibazo umwihariko navuga harimo abakinnyi biteguye neza ariko natwe twariteguye tuzagerageza gusozaho n'intego ariko gutsinda nabyo tugomba guhatana tukabikora njye ni ubwa mbere ndikinnye ubusanzwe nkina Rodress ariko ni ubwa mbere ndikinnye ariko imihanda nabonye iteguye neza nta kibazo tuzagerageza ndabizi ko tuzabikora tuzatsinda kuko hari n'izindi stage nyinshi itandukaniro rihari Rodress aba ari ukugenda mu muhanda mwiza ari tapi ariko mountain bike yo bisaba kuba waritoje tekinike zose zishoboka kuko mountain bike ni umukino usaba kwikontrola ijana ku ijana irushanwa ikintu rivuze aba ari ugukompeta kuko ntago tubona amasiganwa menshi ya mountain bike ariko make tubona twihuza nabo tugasharinga imbaraga tukareba ko aho turi naho bari tukabigereranya.